Umuganda rusange ni umwe mu bikorwa biri mu biteza imbere igihugu. Ni mu rwego Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Gikondo hateguwe umuganda rusange kuri wa 24 Gashyantare. Umuganda witabiriwe n'abanyeshuri bahiga ndetse n'abayobozi babo. Ubuyobozi bw'ibanze bwa ishuri riherereye nabo bawitabiriye. Uyu ni umuyobozi w'umurenge wa Gikondo ushinzwe imibereho myiza, Madamu Sebiri Koko Yvonne. Mu ijambo rye yagize ati: Bravo. Twishimiye kubabona no kubamenya kandi Imana ibahumurije. Amen. Ubwo rero uyu munsi w'umuganda hari mesaje ku rwego rw'igihugu cyane cyane ijyanye n'umusoro yayivuze sekeretari egizekitivu w'akagari kacu ko bitarenga ku itariki 30 Werurwe 2028 ko tugomba kuba twishimishije. Ubwo rero abo bireba natwe tugomba kwihutira kugira ngo igihano kitadufata. Iyindi meseji yo ku rwego rw'igihugu ni iyo kurerera abana mu muryango, cyane cyane umwana w'umunyarwanda agomba kurererwa mu muryango. Umwana agatura heza akaba heza kandi tukamurinda ikibi cyose. Bariya bana rero mubona mu muhanda, turasaba ko ababyeyi beza twabafata tukabarira mu muryango kugira ngo bamenye indangagaciro za Kinyarwanda. Uyu munsi rero wafashije abanyeshuri n'ubuyobozi bwa kaminuza kuba twifatikanyije mu muganda w'uyu mwaka. Uku kwezi wiha hasi abantu bose baje kwa kaminuza. Ubuyobozi bw'umurenge wa Gikondo burabashimira cyane, kandi ibyo twavuze ni byinshi: umutekano, isuku, ibijyanye n'imibereho myiza byose bagereho. Kandi igihe cyose ukumva ko umutekano ugomba kwihangana, igihe cyose ugomba kwana na bagenzi bawe neza, igihe cyose ugomba kubaho ukuzuza. Philip Cotton yavuze Chancellor wa Kaminuza y'u Rwanda yari yitabiriye umuganda ndetse agaragara no mu bikorwa byinshi bitandukanye. Bawitabiriye baranzwe n'imbaraga n'ubushake. Nirora Christian, umunyeshuri muri Kaminuza y'u Rwanda itangazamakuru n'itumanaho.